haracyari ntabwo ari umuhungu mubi, yari afite rangaje yo kubwira neza abakobwa ngo ni uko ni umuzungukazi avuye iwabo amaze igihe nta bandi abonana nabo, bishobora ko ubwo bucuti barabugize. Buriya mediya z'i Burayi nizo za mbere zikora poropaganda mbi kuri Afurika. Uzarebe ubu uzabaza wese mu Rwanda ko habaye jenoside, azabikubwira ko habaye jenoside. Umunyabere wese uzabaza uti mbese ibintu byakozwe mu Rwanda ni iki, azibuka wenda ka gacaca bujya ki, ati ko wenda birimo bitera imbere ngo ariko ibindi byose nta kigenda. Buriya ni za mediya bo baza barabahaye misiyo kuvuga ngo murebe agakosa kose mwerekane Afurika ko idashobotse. Buriya abo bose niko baza bagera kurekana ukudashoboka kuko aranababwira ibyiza byinshi byihorere shaka agakosa gatoya. Buriya ashobora kukubwira ngo kurikirana Tito ibyiza akora ni byinshi turabizi, ariko murebe wenda bakaza gusanga mu rugo hari nafashe umwana mukubita ikiboko bacyandike batedera umunyafurika kwakubita umwana we ni kwakubita abandi, ugasanga ariko batyanye kakajya mu makuru bigaceka. Ariko ibyiza wenda Tito yakoze guhera hasi kugeza hejuru ntibagire n'icyo bamenya. Buriya rero nibo bashinzwe kwerekana iyo maje imbere ya Afurika, kwerekana ko abayobozi ba Afurika badashoboye, abo baza ari byo bazi, kandi nabo rimwe na rimwe bibarenganya ntibanagomba kubibatuma, baba barabyize imbere. Kuko iyo uri i Burayi nanjye nabayeyo, nta kindi berekana muri Afurika, berekana abaperezida babi, ubu bwa perezida babika amafaranga muri i Burayi, berekana inzara ziba ziri muri Afurika nta kindi. Ariko ntibashobora kukwereka umunyafurika ukora neza, wapi ntiyaguye mukwereka. Noneho uwo mwana nawe niko nibyo yiza ziko abanyafurika ari babi n'ibindi. Noneho banamubwira bati we tukohereje mu Rwanda genda uturebera amakosa abaperezida abayobozi bakora, ibindi ntubyiteho, akaza ari uko ari byo afite. None yahagera rero ni umuntu nawe yahagera rero nko muri Afurika mu Rwanda, nawe ni umugore wabonye uko yandika kuri Karegeya ati uvuganye na Karegeya rwose ati umukobwa wese umurebye ahava yumva yatwawe. Ubwo rero nawe yaraje aratwarwa Karegeya, ntabwo yari umuhungu mubi, yari afite rangaje yo kubwira neza abakobwa ngo ni uko ni umuzungukazi avuye iwabo amaze igihe nta bandi abonana nabo, bishobora ko ubwo bucuti barabugize. Noneho biza kugira ubucuti abugize rero Karegeya rero yigira amakosa ye yatumye anahunga, ofite nta n'icyo yahunze. Urumva mbere hari amakosa yagize arafungwa yafungiwe, ariko baramubabarira asohokamo. Nyuma numva ngo yagiye muri Afurika yepfuza, sinamenye n'icyamujyanye, ariko nyuma byarizwe bimenyekana uko yagiye agenda. Urumva rero uwo muntu yagize ubutumwa yari afite buva iwabo agira noneho n'ubucuti bwe yari yifitiye n'abariya abo bacuti ye nyine yari afite baza kugira amanyanga, kuko baravuga ngo u Rwanda rwamwishe, ariko nta bimenyetso byigeze biboneka. Ariko muri Afurika y'Epfo buri joro nibura ntihabura abantu 10 cyangwa hagati ya 20 na 10 bapfa, tubende muri Johannesburg utagite bivuga ahandi bapfa. Ushobora kukwicira yuko ufite isaha nziza uko wamubonye ati uyu muntu ashobora kumvuga bakakwica bakayitwara, bashobora kukwicira wenda we bajyaga bamubonera amafaranga wenda byamwiciye. Ariko ubu baravuze ngo nitwebwe bajyamo za nkete ziraba zibura icyo zitanga, uwo mukobwa rero nibyo ajyamo akandika. Ubwo rero hari uko agira asanzwe mu byo ko abanyaburayi batureba nabi, ariko noneho agasanga ko uwo muntu w'inshuti ye n'ubundi yari atangiye kwanga u Rwanda ruvuga nabi, agomba kumufasha kuruvuga nabi. Noneho n'icyaha cy'uko yapfuye akagishyira ku Rwanda, kuko habuze cyabuze nyiracyo akagishyira ku Rwanda. Nibyo rero azahora arwanga kugeza igihe azapfira, ntibabona ukundi gikora. Urumva igihe nanarize nkora ntabwo mvuga ngo twaricaye APF n'ahandi, icyo si ikibazo abantu badisikite, ubwo wenda muri diporomasi wenda barakidisikite. Ariko igihe nanarize nkora
urumva we yaje avuga n'undi wese umuyobozi wa Congo yumva ashaka ko ibibazo birangira muri East ntukuza akareba bahari hari za ntuza zigeze kuri 200 za mayimayi n'aba ba FDLR zigiye zifashe aho ngaho ukaba wazirangiza ariko rero zari bigiye yatangira kuzirangiza abantu barahagurutse barahagarara bakwiye kuki bahagurutse bagaragara kandi yaragiye kurangiza ibibazo byari yewe hari na narize nari nakozeho nibikana rega nta bindi biriya za mayimayi ziba zirinze ibirombe ni by'abanyapolitiki abo banyapolitiki niho bakura amafaranga yo kugurira abaturage bo muri biriya bice kugira ngo babatore no kugura iburayi kugira ngo babavugire neza kuko buriya hari sisitemu z'iburayi ni sisitemu korombe hari icyo bita lobby buriya wemeye guha umudepite umusenateri nko muri Amerika ntacyo bitwaye ukamuha amafaranga kugira ngo ajya kuvuga neza babyita lobbying uzarebe buriya bagenda bayabaha akagera ayo ngayo akagira nayo bagenda bohereza hariya kugira ngo bavuge neza abo bantu ntabwo bifuza ko amahoro aza atyo urumva keretse habonetse uburyo bavuga ati reka ibi bintu mufite ni ibyanyu reka tubibandikire noneho muhagarike za bobo ntibaba babigaragaza kuri ibyo noneho n'igihe yazaga baramurwanyije bagira bati ukaba ese baramurwanyije iki si ntibashaka amahoro hariya ugasanga ahubwo baravuga ngo ngo igihugu agiye kugiha u Rwanda kuko yavuze ko agiye gufatanya nabo kugira ngo arangize kandi se u Rwanda yari yajemo wonyine yagene n'i Burundi ajya no muri Uganda urumva icyo ni ikibazo cy'ubwacyo noneho muri Congo ibintu bihari demokarasi yabo ni nk'iy'abazungu